Kagame ari hariya, ni jewe ukwiriye kuhaba. Ngo subiramo. Badashakira u Rwanda amahoro, badashakira Kongo amahoro. Kagame se ni u Rwanda? Bashaka inda zabo. We yifuriza Kongo amahoro. Nubwo mwizera ko Abahutu batabona, batagira n'ubwenge, ariko barabufite sebo, barabufite. Rero Ruhindisha, uribeshye cyane cyane, kandi uhora wibeshya, sinzi impamvu. Nta Mututsi uzagira ushobora kujya. Ubu se Mukarwigara yirirwa arira, buriya aba ari kuririmba, aba ari guseka, cyangwa buriya abana be barishimye? Ariko Mana yanjye, iyo Ruhindisha we, ibyo babibwira abandi, naho twebwe abafite amaso ntabwo babitubwira. Sobanura. Ese Ruhindisha, reka nkubaze. Hano dufite Abatutsi bahunze 59, 94, banze gutaha, na n'uyu munsi baracyari mu Uganda. Kuki batatashye? Ni ukuvuga ko iyo ngoma bayishyigikiye se? Impamvu urazizi. Erega ikibazo ni uko umuntu wese uhunze bamubarira ibyaha, ibi byo turabizi. Ariko se urashaka kumbwira ko buri wahunze leta wese w'Umututsi ari uko yakoze ibyaha? Ko mbazi hano muri Uganda abantu bo hasi basanzwe bahunze, bagenda bakigira mu byaro korora, batagiye no mu by'impunzi. Bo barahunze, bageze ino bigira mu gushaka ahantu bororera mu bandi borozi biyo. Ubwo se nabo ni ibyaha bakoze muri leta? Ehe, satellite za ruda zirabyumvisha. Yumve, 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 yumvireho. N'abandi bose. Abarundi. Urababaza iki? Neza, bavanze ingabo, kandi ntubwira ngo bamaze kugera mu yindi si cyane, maze ngo Muhima iyo zose guhawe, umenye koko bigiye kuzakugaruka ku mutwe. Uvuze ko ibyo bintu bitazwi, uvuze ko Ruhindisha, ntukirwa ukwiza ubujajwa n'icyo, uri umuntu w'umugabo. Ngo? Uvuze ko ibyo bintu bitazwi, uvuze ko tutabizi, uvuze ko nta n'icyo dusobanukiwe. Niko avuze. Bivuze ko ari wowe ubisobanukiwe, kuki utuma abandi kujya kubireba? Niwe wabizanye ngo umugororwa yarapfuye, ngo baramurashe. Undi ndakubwira ngo uzokurikira ibinyamakuru byo mu Burundi. Ugiye ute? Bazapfa mu kwezi. I Burundi turi i Rwanda. Mezi 2. Sobanura iby'u Rwanda, apana iby'i Iby'u Burundi. Rwanda ubisanisha ute None niba mvuze gutyo, n'iby'i Burundi? Yego. Ubujajwa ni ubuhe mvuze? Ahubwo wowe bisobanukiwe, uyu munsi hapfuye bangahe, ejo hapfuye bangahe, muri iki cyumweru hapfuye bangahe? Igitigiri Ko ntavuze urakizi? ko u Rwanda rwo rwica gusa, nibyo bitekerezo byawe, niko wumva. Kamisi. Komere mu mashi mvuga ati u Rwanda nirwo ruzarwica, nta bindi bihugu byica. Urumva Ruhindisha ibyo avuga? Bishwe na bande, baguye ahagana he? Ese mu kwezi gushize hapfuye bangahe, hishwe bangahe, bapfiriye, bishwe nande? Kuko urabizi, niba bifitiye ubusobanuro. Ariko rero kuza kuzana ibintu bimeze nk'ubujajwa, gutuma ibintu bidashoboka. Wabyemera, wakwemera ko ari ukuri. Koroneli Ruhindisha, yego, n'undi afata ijambo. Jajwa yuko wumvishije mvuze ibindi bihugu. Komeza. Ari Kagame, FPR, byombi ntaho bitandukaniye. Yego, koroneli. Umunyamurenge wo muri Sudani n'abamakanzu. Yego, urabanenga iki? Tubagira nti bakibaho. Mu bwoko bwacu ni nk'abantu bamaze kuba za mayiti. Urabishe. Ni jambo la kustaajabisha sana, ni jambo la kushangaza. Ndugu yangu Wakongomani, nasema tena ni mimi Edward, tufungule macho. Bahumuke. Tuzemera habe na buke. Ntimuzemera ko bafunguka? Ziriya Nterahamwe n'aba FDLR. Ntuzemera ko bahumuka? Muhima, indagu za Nyirabiyoro zavuze yuko na Magane ari wa wundi rurya ntiruhage. Indagu? Niyo wamuha Kongo yose ntabwo yanyurwa, ukamuha ibirimo nabwo ntiyanyurwa. Igisigaye rero, Abakongomani bagomba kwifatira umwanzuro. Ndugu yangu Wakongomani, nasema tena ni mimi Edward, tufungule macho. Sauti matasikia. Mnataka kufunguka macho? Tumia Chichi wewe, kama tutumie Jean Pierre Bemba, kama tutumie Chirimamwe amtumie. Congo kutakia combien de troupes? Congo kutakia combien de troupes? Troupes. U Rwanda rwari rufite amahirwe menshi menshi menshi. Menshi cyane. Hagati y'Ubugande Na Kongo na Tanzania n'Ubuganda n'Uburundi n'Uburundi. na Kongo bari hagati ya Tanzania. Yego. Ndavuga izo ndaha tw'ingegera. Abanyarwanda bari kubibyaza umusaruro bagakira. Oyoki bien Mushaga ekwei. Mw'ijoro ryo 30 uno mwaka muri zone Gatumba ya komine Mutimbuzi baca batava. Ruhindisha werewe. Arakumva. Abanyarwanda batese barashaka ngo tugire gute? Natwe turaba abasazi nk'abasazi bariya basazi bo muri kiriya gihugu mwabayemo. Arayireka, aragenda ashaka iyindi. Ejo bundi aragenda ku wa gatatu nka none, aragenda aja mu Kamanyura, yari yiriwe ku Ruvunge hari nka Bamwemera kuba uwo ari we wese. Tugere muhima ibyaza avuga, urabitegera ibyo muhima aza avuga mari. Ni biki? Zomutegera aho ngaho. Baramwumva, ariko nawe barakumva. N'abandi nabo bari nkawe ntibari bande n'abandi. Defanda. Asobanutse, amagambo yumvikana, atarimo ubunafiki, atarimo uburyarya. Aduyi bisobanuye Umuhutu. Ah. OK, rero ibyo mbashije gusoma bikeya, ntimugasubire kuvuga Kagame. Ah. Ubwo rero kugira intwaro, ibihugu byose bigira intwaro, ibihugu byose bigira abasirikare. Kongo ifite abasirikare, Namibia ifite abasirikare, Zimbabwe, Uburundi, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. Nta hantu na hamwe ibi bihugu bidafite ubwirinzi bw'abasirikare. Ahubwo ikibazo gihari ni gute Umututsi afata imbunda noneho akayikoresha aho kugira ngo arinde umutekano w'abaturage n'igihugu, akayikoresha mu kubarimbura no kubatsembatsemba. Abo yabihagaritse. Ni uko twebwe Abahutu, cyane cyane Abahutu mu Rwanda, buriya Abahutu mu Rwanda mumenye yuko ari twebwe dutuma Abatutsi bakora ibyo bakora. Ntabwo ari ibintu byo kunegura ngo tugaragaze iki bagenda. Niba bashaka kugira bahinduke babe abantu nk'abandi, ntidushaka kubavuga mu mazina ubu. Ati ikibazo cya kabiri, ati baje bitwaje intwaro. Ni uburenganzira bwabo kuza bitwaje intwaro bitewe n'uko Inkotanyi. Uvuze ubwanyu ngo barazambuwe. Ubwo bambuwe uburenganzira. Iyo wambuwe icumu uba wambuwe uburenganzira. Mama Debora, mu Gifaransa nibo bavugaga bacaga ibintu byo kunegura ngo tugaragaze iki bagenda. Niba bashaka kugira bahinduke babe abantu nk'abandi, abibone, abirasi, abicanyi, abagambanyi ni babi bufite ntibabibona nubwo n'ubundi bugira ababi, ariko bwo bufite ababi benshi. Nko muri iyi century, urumva, muri century ya 18 kugera muri ya 20, Abatutsi bahangayikishije akarere kose. Nko muri iyi century, urumva, muri century ya 18 kugera muri ya 20, Abatutsi bahangayikishije akarere kose. Eh? Muzibambure, ndabishyigikiye rwose pe. Nanjye nzagira nyitange. Eh? Ahubwo abatuzira ni abaduteza ibibazo, abo Banyarwanda bitwaje ubwoko bw'Abatutsi. Tekereza. Abatutsi bari muri Kongo bakabibafasha. Ntabwo byo kuvuga ngo nibyo mwevuga ngo nibyo mutuziza, nibyo kuvuga ngo ibyo tuzi nibyo batuziza abandi se ko nta kibazo Umukongomani afitanye n'Umuhutu na rimwe. Tekereza namwe. Uriya mutwe wa PARECO mwawushinze ari uwo kurwanya, ari uwo kurinda abaturage banyu ngo baticwa n'Abatutsi. Ruhinda, uri kurota cyangwa uri kurazirana? Ese puresi uri muri niwe uri muri ventura? Sura muri ko wari mu kanya. OK, menya yuko rero twe tubaga ku ruhande rw'igihugu zaba kuva kera. Iyo u Rwanda rwateye Kongo, natwe duhaguruka tugafata intwaro. Kubaza irindi jambo, Prince. Mubaze. PARECO ntabwo irarwana na Mayimayi ziri mu gihugu. Nta. Mwaje muri RCD mumeze kugaragaza ko ntacyo mwatuzaniye cyatugeza ku majyambere, havukaho umutwe w'Abamongoro. Urawuzi nimba uba warabaye muri Kongo. Ubu se waba Mongoli wabayeho kurwanya RCD, bari ku ruhande rwa nani, rwa guverinema. Ntabwo barwanya, ntabwo bigeze barwanya guverinema. Abamongoli bavaho, murongera muzana umutwe wa CNDP, nabo natwe dukora PARECO. Abo bose twe tuzaga turi kwappuya guverinema, turi kwappuya guverinema. Mufasha leta ya Kongo. Na guverinoma kurwanya u Rwanda rwari rwaduteye. Ubu ngubu muraje, habayeho Abanyatura, nabo baje bari kurwanya umwanzi ku ruhande rwa guverinoma. Abo bose nkubwiye, ntibyari wigeze kumva ko barwanye bakarwana na leta? Wigeze kumva aho defense ya PARECO yateye leta? Ariko si mwe ko muzaga muri gutera leta? M23. Mwaba mufite ni ibihe by'umuntu byatuma bayoboka anari bwa bwibone bwo muhoranaga gusa, kubona ko muri abantu basumba abandi, mufite n'ubwenge gusumba ubw'abandi, kumva ko mwabwira ngo ibyo muhindura murahindura. Mwashoboye mu guhindura si ibiri mu Rwanda, mugatunganya ibiriyo, mukareka kuza guhindura ibyo muri Kongo bitabareba. Eh? PARECO yo.